twongeye kubaha ikaze mwese abadukurikiye kuri channel yacu. Kuri uyu munsi ntabwo twagiye muri football cyangwa muri basket, kuri uyu munsi twaje ku kibuga cy'Igatenga cya rugby kubagezaho amategeko y'umukino wa rugby. Umukino wa rugby uteye ute, umukino wa rugby uhagaze ute mu Rwanda. Twabasuriye ikipe ya Southern Hills irimo kwitegura umukino wa nyuma n'ikipe ya Lyon de Fer, umukino uzaba tariki ya 7 z'ukwa 9. Ese biteguye gute? Imyiteguro igeze he? Ni mukanya. Umutoza wa ikipe ya Southern Hills tugusanze mu myitozo amwe n'ikipe yawe, banze kubwira abanyarwanda. Nje nitwa Shema Serge, nkabandu umutoza, nkabana ba mbere fondateur wa Thousand Hills Rugby. Uyu munsi mudusanze muri rugby hano ku kibuga cyacu mu Gatenga. Tukaba twaratangiye rugby hano mu 2014 dutangira ikipe y'urubyiruko kugira ngo twiteze imbere binyuze muri siporo. Nkaba narakinye no mu mikino y'amashuri kuva mu 2007, ntwara ama interscolaire, nkinira club ya Remera Buffaloes, nyuma yaho nyivamo njya muri Kigali Sharks, ariko uyu munsi ndi muri Thousand Hills. Murakoze. Abanyarwanda ntabwo bamenyereye umukino wa rugby mu Rwanda, yewe sibyo no mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Ahaga umukino wa rugby ari umukino watira abanyarwanda cyane. Ubundi umukino wa rugby usa nk'uwigishije abanyarwanda ni umukino uteye ute, ni umukino kinuto? Rugby ntabwo ari umukino kuko mu Rwanda umenyereye, ariko ni umukino nk'uko indi mikino yose yahageze. Ni umukino abanyarwanda bagomba kumenya, akaba ari umukino ubundi mu busanzwe ukinwa n'abantu 15, hakaba n'undi ukinwa n'abantu 7, hakaba n'undi ukinwa n'abantu 10. Iyo yose hari amategeko ayigenga, akaba ari amategeko 21 agize umukino wa rugby. Menshi cyane. Ni menshi ariko yose ntago ariyo mu kibuga. Harimo baro, bahera kuri baro bakavuga kuri ground ku kibuga, bakavuga ku mubare w'abakinnyi bagomba kugera mu mukino, ariko ay'ingenzi cyane akoreshwa mu kibuga ntago aba ari menshi ku buryo natayamenya. Tuvuge niba muri rugby ubundi duhereza inyuma, uhereza umuntu uri inyuma yawe, iyo uhereje imbere ni ikosa. Muri rugby ntago baro yigucitse ikagwa imbere naryo ni ikosa. Nanone ntago wahereza umuntu uri imbere yawe n'amaboko, muri shaka guhereza umuntu uri imbere yawe utera no kuguru akawusanga imbere. Urumva ntago biri complicated cyane, waje mu mukino bita bikorera kumva ayo makeya yo mu kibuga, ayo yandi nyine ajyanye n'umukino nk'umuntu ushaka kubinjiramo cyane. Urumva yose ugomba kumenya 21 kugira ngo uzayo usobanura ibintu byose ku murongo. Nitubwe niba uri umutoza, kugira umuremo umukinnyi mushyashya uhera n'ubundi kuri ibyo ngibyo ukamusobanurira baro, ukamubwira ko agomba kwiyitaho, agomba kuba afite ubuzima bwiza, agomba kugira discipline, ko cyane cyane umukino wubakiye ku ndangagaciro zawo, bityo akaba ariyo ituma n'ayo mategeko yashyizwe mu bikorwa umukino uba mwiza. Tukavuga ko turi gukina rugby yacu dushimishije. Wenda tujye mu mukino nyirizina. Nk'uko tubona wenda ikibuga cy'umupira w'amaguru kiba kimeze ari izamu, hariya n'ahandi hari izamu bagatsindana, muri rugby ho bimeze gute? Abakinnyi bajyamo nabo bagatsinda mu mazamu, biba bimeze gute? Rugby nayo ku burebure ikibuga kiba kingana ni metero 100 nk'icya futu, none nyuma y'izo metero 100 inyuma y'izamu bongeraho metero 10 arizo batsindamo, bayita try area, ni ahantu ho gutsinda. Kuva kuri wa murongo uriho izamu kugeza kuri izo metero 10 awahatsinda aho ushatse kuva muri kona imwe kugera mu yindi. Noneho hari indi mirongo iba irimo nyine itandukanya na futu, urabona muri futu hari imirongo iba irimo yerekana za penaliti, noneho muri rugby ho hahera ikibuga cy'igitanya umurongo werekana metero 5, ubu ari umurongo ugize n'utuntu dutoya imirongo icikaguritse sibyo y'ibicibice. Noneho nyuma yaho haza undi murongo werekana 22 metero 22 uvuye ku kibuga kwizamura imwe kurindi. Nyuma y'iyo 22 hahita hajyaho umurongo wo hagati ugabanya metero 50, uvuye kuri uwo murongo ku ruhande rw'ikipe imwe no ku yindi hari aho undi murongo nanone bita 10 metre, metero 10 uvuye aho umupira utangiye. Iyo metero bawureba cyane cyane iyo bagiye gutangiza baro, kick off yitangiye wa muntu ugiye gutangiza umupira. Ikipe imwe igomba kuba iri inyuma ya za metero 10, uramutse bateye hari umukinnyi uri muri za metero 10 ihita iba ikosa. Twabigiranye nka offside mu mupira w'amaguru. Ya ni offside, bahita batanga penalty. Noneho ibyo bice, iyo mirongo ibiciye mu kibuga yo ibivuze iki? Bayica bagereranyije kuki cyangwa se bagendeye kuki? Muri make nyine iyo mikino, iyo mirongo iciye ku bibuga ibimaze iki? Ni ukuvuga iyo mirongo ya metero 5 hari igihe muba muriho gukina umuntu umukinnyi nkanjye ngafata bara badutere batwatase cyane gata nsohokana umupira nk'itsinda, aho ngaho bakoresha wa murongo wa metero 5.
bakatanga icyo bita scrum umupira ukaba wa ya kipe yari yatatse urumva murongo wa metere 5 akenshi nyine iyo habaye ikosa ryabereye kuri umurongo w'ikipe bari kwataka babihereza umwitangirizo wa metere 5 kugira ngo ngere batangire uwo 22 nawo hari amafoto aba muri rugby bikaba ngombwa ko umukino kugira umukino ngere gutangira arajya kuri wa murongo wa 22 kugira umukino ukomeze ufata wa ndufite baro uri kwataka afata barakayirenza murongo wa 22 kugira umukino ukomeze ushatse hotera ngaho hafi ushatse anotera kure kugira umukino ukomeze ariko niko kamaro kiyo mirongo nuwo wa metere 10 nizo yibagiye gutangiza baro ikipe imwe igomba kubiri hirya ya metere 10 kugira ngo batangire noneho tujye mu kibuga hagati tugaruke ku myanya y'abakinnyi ari ukuntu wenda muri football tuvuga ngo uyu ni umu left back uyu ni umu center uyu ni umu defenseur uriya ni umu attacker muri rugby ho biba bimeze gute abakinnyi bari bangahe imyanya ibiteye ite nkuko nakubwiye ka dufatire kuri league 15 rugby y'abantu 15 bifite imyanya 15 muri iyo myanya 15 harabo bitwa twita aba forwards abari rimwe kugera ku 8 forward rimwe kugera ku 8 nibo babandi bajyayo habaye scrum nibo bajyamo go contestinga niyo habaye line out nibo bajyaye go contestinga abo ngabo ba forward 8 hagahita hakurira imyanya yabo abambere batatu babita aba prop uwo ku ruhande niwo hirya naba prop n'uwo hagati nimero 2 yitwa bamwita hook munsi yabo hajyamo abandi bantu babiri babita second row babita second row cyangwa aba rock numero 5 na 4 no 6 na 7 babita ba flank aba bari ku ruhande bameze nk'ama baba bari kureba umupira nusoka nibo ba mbere bahita bajya kuri defense hagatajyaho numero 8 bamita 8 man we aba controller ya pack yose yo barivuyemo niwe ubibona mbere gatabwira bari yavuyemo tugende agata kugira numero 9 yitwa scrum half niwe noneho handi yo habaye line out baba bari gutera baro niwe beta baherezaga connectinga kuri backline abari kandi nye ya attack muri rugby backline nayifa kuri numero 11 kugera ku 15 11 abari wing akinira ku ruhande niko kwavuga 7 muri futu wandi buca ku ruhande 11 na 14 na aba wing ku ruhande rimwe no ku ruhande rwo hirya noneho tukagira aba center babiri 12 na 13 aba center nabo urabyumva nyine nibo bataka mu mukino nibo bataka tukagira noneho ndi muntu bita fullback ariwe numero 15 yitwa fullback we abari inyuma niba mujya muri match za rugby hari umuntu buri inyuma buri gihe we akazi ke nyine afata ya mipira barengeje bakayitera inyuma niwe yigarura cyangwa se akaba ari kureba abandi byo ari gukora defense yabo na wowe wenda mudahagaze neza ku defense agata kubwira ati mufunge hano ibi niko kamaro kiwe ubwo abandi nabasimbura ubundi ikipe yuvuge niba ugiye gukina irushanwa abari squad y'abantu 23 hari aho bakina ngo ari 15 hari naho bakina ari 10 hari aho bakina barindwi bitandukaniye hehe aho ngaho ni forme z'umukino ni uburyo bw'umukino harimo iyo rugby ya 15 hakabamo rugby ya barindwi hakabaho na rugby y'abantu 10 aho bitandukaniye urumva ni ku mubare ariko amategeko aguma ari yayandi rugby ya 15 niyo rugby bindi yari imenyerewe cyane ariko hari rugby ya 7 nayo iraryoha ikinwa n'abakinnyi barindwi amategeko abari yayandi nuko gusa ikiba cyagabanyutse ari umubare w'abakinnyi mu kibuga na rugby ya 10 nayo nuko nguko amategeko aguma ari yayandi ariko ikindi kigabanyuka muri rugby y'abarindwi wenda ntavuze ni iminota yo niyigabanyuka ni iminota 7 igice kimwe 7 n'ikindi 7 noneho umukino amakipe ari gukina bakina imikino abakina iminota 90 nkuko tubibona mu mukino wa football 45 bakaruhuka bakongera gakina indi 45 muri rugby bimeze muri rugby umukino wa rugby akens mara iminota 80 igice kimwe kimara iminota 40 n'ikindi 40 harimo iminota 10 yo kuruhuka rugby yabarindwe nkuko nababwiye igice kimwe kimara iminota 7 n'ikindi 7 harimo umunota umwe wo kuruhuka hagati iyo rugby ya 10 nayo umukino umara iminota 10 harimo iminota 2 yo kuruhuka kuki rugby ya 15 yo noneho itamara iminota 15 kuko yabarindwe iyo imara iminota 7 ni 10 imara iminota 10 kuki ya 15 yaba 15 noneho itamara iminota 15 ya 15 urebye
nuko ibirimo abantu benshi sibyo bari benshi mu kibuga kandi ni nkuko wenda watangije umukino niwo bari barahere zira rugby aset na rugby a 15 zire byose zari zo kuryoshya nyuma baza kubona ko nayo yava mu rushanwa rikomeye ariko ubundi batangiye bakina rugby a 15 iyo yindi ni imikino yaje yaziyeho rugby aset na rugby yabantu 10 ubwo urumva amategeko yayo bahise bafatira kuri yayo rugby ya 15 mu kibuga noneho amakipe atsindana gute kugira ngo ikipe imwe itsinde indi n'ubwo byagenze gute objectif y'umukino wundi ngo makipe abiri ni ugukora uko mushoboye mugatsinda ibitego byose bishoboka muri 1:58 ngo ikipe itsinze amanota menshi nyuma y'1:58 niba yegukanye itsinze ishobora gutsinda 1:80 ishobora gutsinda 1:50 ishobora gutsinda 5 hari naho banganya 3-3 ngo mu gutsinda biterwa n'ikipe amanota yatsinze iyo amakipe anganyije noneho bigenda gute nko tubona muri football iyo bianganyije wenda kimwe kimwe bajya muri penalty 5-5 muri rugby bigenda gute urumva yari nk'irushanwa ari nka tuvuga ari nka finale ubwo ari nka finale babongeza iminota ya minota yarangira munganya n'undi nabo muri rugby batera penalty noneho mu mpande zitandukanye z'ikibuga noneho ya mazamu ya rugby imwe ijya hagati indi kajya mu ruhande rw'iburyo n'undi iruhande rw'ibumoso ubwo bakaguma batera utsinze akaba ari utwara intsinzi babatera amapenalty angahe muri rugby yabarindwi batera 3 muri ya 15 batera penalty 5 noneho nimba penalty ibara amanota 3 noneho ibindi bitego byo hari ibara amanota 5 haraho babara hariho umuntu atsinda bagaba 10 haraho babara umuntu atsinda bagaba 15 ubundi igitego cyo muri rugby kitwa try imwe ibara amanota 5 iyo ugiye ugakoza umupira hari hasi na amanota 5 ubwo iyo utsinze ayo amanota 5 baguha amahirwe yo gukora icyo bita transformation kugwereza nanone baro ukatereka ugatera muri ya mazamu wayateramo ikaba amanota 2 ariko wumva transformation bayiguha iyo watsinze try none kuri penalty mpamvu ho na 3 nyine penalty n'amanota 3 ariko hari n'ikindi gihe mu kibuga mu mukino hagati hari ibyo bita drop kick ushobora kuba buri gukina mubona basa naho bagoswe agahita guhereza bavuganye n'umukinnyi agatetera icyo bita drop kick mu mazamu yajyamo nayo ni amanota 3 hari ukuntu noneho iyo bagiye nko gutangira uba bafite baro wenda bari hasi bose bakashyira baro hasi ubundi bagatangira bacisha mu maguru birabyo noneho bivuze iki iriya bayita scram ibayo habaye ikosa baba bari guhana ikosa baba bari guhana ikosa noneho uwakoze ikosa urumva baro ibiyundi utakoze ikosa noneho ni restarting ni ukongera gutangiza umukino habaye ikosa ubwo rero amakipe abiri ajyaho hari abantu 8 bajya kuri iriya bayita aba forward nimero imwe kugera ku 8 baforuma kiriya bita pack noneho pack babiri amakipe abiri aza gutya iyo bahuje imitwe uriya nimero 9 uba ufite baro ni nimero 9 yitwa scrum half ashyiramo baro noneho bakakontestinga uyitsindiye niwo baro uyikomeza ashyiraho hagati harimo abantu babiri bita bahuka hari hagati bashinzwe kuzanira baro bakayijyana ku ikipe yabo gutsindiye bareta ikomeza muri make iriya bayita scrum iba iyo habaye ikosa bagiye gukomeza umukino iyo baro ifatwa n'umuntu wakoze iki cyangwa se ni ukuyitanguranwa batishyira hasi mugatanguranwa iyo baro kugira ngo uyitange uwundi muntu bigenda gute ayishyiramo hagati nkuko nakubwiye harimo abakinnyi babiri bitwa bahuka ba nimero 2 abari hagati babanza abantu 3 imbere hagakurikira abandi 2-3 ku murongo wa 2 n'undi muntu imwe bose bakabuzuye 8 hariya rero umuntu ufata baro ayishyiramo hagati muri babahuka 2 ubwo babiri bose bafite amayeri buryo afata baro ayikuramo bakayirwanira uyirwaniye ni witwara ntabwo nakubwira ngo wenda babiri ngo urafata baro ushyire iyo ushyize iwanyu ni ikosa ushyira hagati bakayirwanira uyirwaniye ni uhita ibiye hari uburyo noneho ubundi tujya tubona bafata nk'umuntu ikipe igafata nk'umukinnyi wayo umwe ikamushyira hejuru bose bakamusimbiza bakamushyira hejuru biriya byo noneho byo biba bivuze iki iriya bayita line out iba iyo umupira usohotse hanze ni nka ani muri football umupira usohotse hanze ikipe yawutaye hanze yandi bari gukina niye ufata ikabusubizamo bayita throw in noneho awutera hagati y'amakipe abiri baforuma nanone ba bantu 8 nakubwiye harimo babiri bashinzwe gusimbuka bitaba aba rock cyangwa se aba jumper muri rugby nimero 5 na 7 ubwo rero iyo baro yarenze baforuma uriya murongo bayita line out bajya kuri wa murongo wa metero 5 nakubwiye ku ruhande bagiye inyuma ya metero 5 noneho akaba undi mukinnyi wa undi nimero 2
niwe usubiza mu kibuga uteye nabwo barawuganira ufashe niwe utwara ubashije kufata mbere niwe umupira witubuwe none tugaruke kuri ayo makosa wenda ahagenga iyo mirongo agenga kubagira ani ayo makosa none babakoze abateye ate nkiko kosa rya mbere muri rugby birabujijwe gufata umuntu hejuru hano nokuvuga yuje guhagarika umuntu ufata munsi y'igihimba tuvuga ufashe umuntu hano hejuru iyo ni kosa ni penalty iyo penalty iyo iterwa gute penalty ni kwa kunimba yamubona batereka akantu bagaterekaho baro ubundi bagatera muri amazamu maremare penalty yubashe kutera muri amazamu abari amanota atatu ubwo irindi kosa hari guta baro imbere kunkuko wabo yifite gete gucika ikagwa imbere bayita nokon nokon nayo bayihana bakora scrum kwa kundi scrum mu kintu gakomeza irindi hari nanone guhereza umuntu imbere forward pass nago byemeye muri rugby buri gihe hereza umuntu ukuri inyuma ashaka kumuhereza imbere ukahereza n'ukuguru bo forward pass nayo bakora scrum umuntu wataye baro ubwo baribi yababa ndi bari gukina bagakora scrum akareba bindiza mu mupira niba kose ubwo abahari za offside zirimo offside nayo ihanwa na penalty offside ni ukuvuga kwa kundi yo bari hasi hari umurongo twita linye imaginaire ubundi mu kibese abayizi umukinnyi yaryamye hasi ntabwo ugomba kurenza ikirenge cyawe cyangwa amano ahantu umutwe we ugarukiye nubwo twese kuri defense tujya inyuma y'umutwe aho umutwe we uryamye uharenze nayo ni offside bahita batanga penalty. Ngo offside yo direct abari penalty bitandukanye no mu mpira mu. Eh offside ni penalty muri rugubi. Ikipe igiye gukina nindi ku mukino. Ni iki kintu kigomba kuba kiri ku kibuga cy'ambere na mbere ikipe idashobora kubura. Ubundi ikintu cy'ambere ku kibuga ikintu ureba cy'ambere yabo uri umuntu wateguye umukino cyangwa se uri umutoza ubanza kureba safety. Safety y'ikibuga ubwo ndavuga safety y'abantu bari buze kugikiniramo. Uhera kuri safety none ukagira na emergency plan. Emergency plan ni ukuvuga haramutse ari umuntu ugize ikibazo ku kibuga uburyo wahita umufasha ibyo nibyo bintu uhera bakwigisha ahantu hose iyo ugiye gutegura irushanwa cyangwa se event so ibindi noneho ubwo urumva ugomba kuba hari ikibuga cyo kigomba kiba gisize birumvikana hagomba kuba hari abasifuzi bayobora umukino abasifuzi abari bangahe abasifuzi muri rugby muri match imwe haba harimo abasifuzi batanu bari ku kibuga bahanze bagirana television match official ugurumva kwe mu Rwanda ko idahari abari batanu uwo hagati babiri bo ku mpande n'undi bari abakomiseri baba bari hanze bari kujya bandika umukino wa rugby mu Rwanda mbere yuko wenda mwe mu tangira ko mwawutangiye kera mwari mwawukuye hehe waturutse kugira ngo ugere mu Rwanda mwe mwawumenye mute je ubundi imbere na mbere nari ndi nigaga kwishura muri to Kicukiro nkazayambona umusore ugere gisore cyane akazagenda afite baro ya rugby mu kigo noneho nkaza ntangira kubitekereza nibwo bwa mbere nabonye baro ya rugby noneho umunsi umwe nari ndwaye ndi mu rugo 2003 nza kureba igikombe cy'isi cya rugby finali yari yahuje ubwongereza na Australia nyuma bwongereza buza gutsinda Australia ndeba ukuntu bishimishije abongereza celebration n'uburyo abakinnyi bari gukina ibintu biryoshye bikunzwe ndavuga ati uyu mukino nuza mu Rwanda nanjye nzawukina bidatinze 2006 ngeze muri Cycle Superieur kuri Apade nahuye n'umukinnyi witwa Mukiza Jean Baptiste hatumaranye iminsi ndamubaza nambira ngakina rugby hashize iminsi numva ngo yasohotse ngo hanze muri Tanzania bose basohotse ugiye he aramye ngo nasoke ikipe y'igihugu nabaye ikipe y'igihugu ko numva amakuru y'imikino ko ntana rimwe nigeze numva hari ikipe y'igihugu yasohotse yahita ambwira ati nuko batabivuze ariko irari mfite okay ni amahirwe ngize navuze ngo nzawukina ubwo uzadutoza twavugaga ari nko kwikinira ariko nawe byahise bimukora ahantu dutangira gutyo ikipe y'ikigo kuri Apade uwo mwaka twa interscolaire nibwo ikipe mu cyiciro cya mbere twa Remera Buffaloes ese itubonamo tara iraturekrita tukaza tuyikinira nuko nguko njyewe nayigiyemo ariko mu Rwanda rugby hageze mu 2002 urebye ntaho batangiye kuyikina neza izanywe n'abazungu yitwaga Pierre yakoreraga NGO inaha mu Rwanda noneho bakazaya bahurira mu rugunga hariya kuri Cercle bakina ku cyumweru bigeze aho babona batangiye kuba benshi nibwo bahise bavuga ati sasa dukore none dukire amasenta atandukanye kugira umukino tuwagure mu gihugu nibwo bahise bashyiraho senta yo mu rugunga abandi baguma kuri Cercle abandi bajya Nyamirambo abandi Remera
nuko rugby yahise itangira kwaguka igira amakipe menshi ubwo nanjye nuko nayo joininze imeze kugeza n'uyu munsi yagiye itera imbere experience nyinshi akabamo ibintu bigorana ariko ubu ngubu aho umukino ugeze turi ku nzira nziza yo gutera imbere nanone twiyubaka umukino wa rugby mu Rwanda umuntu yavuga ko ubukuru ubu ngubu uhagaze hehe we natuvuge nko ku ranking kuri Afrika uri ku mwanya wa kangahe u Rwanda ku isi u Rwanda bari ku mwanya wa kangahe ku isi aho u Rwanda ruhagaze ubu ngubu turi ku mwanya wa 96 turi ku mwanya wa 96 ku isi muri Afrika ntago umubare ntago ranking ya rugby Afrika nayo nayibona ariko turi makipa 16 azakina igikombe cya Afrika kizatangira muri November uyu mwaka kuvuga amakipe 16 ya mbere ubwo n'u Rwanda rurimo rurimo kabisa bagendera kuki bakoreye yo ranking mujya mwitabira amarushanwa nya Afrika imikino mpuzamahanga kugira ngo wenda babone uburyo barankinga buri gihugu ubwo bagendera ubundi ku marushanwa yabo muba mwarakinye bakabona gushyiraho urwo rutonde u Rwanda mbere ndabyibuka twari turi muri Division A South dukina n'abarundi na Congo na Lesotho noneho icyo gihe u Rwanda rwaratsinze rutwara irushanwa duhita tuzamuka ku yindi level ariyo ubu ngubu dukinamo nyine muri ayo makipe 16 ya mbere na Afurika ariyo bayita Silver Cup turi kumwe na za Zimbabwe ubushize twari turi kumwe na Ghana hamwe na Lesotho u Rwanda ruri urwa kabiri ubu ngubu nyine tuzasubira muri Silver Cup n'ubundi tuzakina na Cote d'Ivoire muri November dutsinda tuba tujya muri qualification z'igikombe cy'isi umwaka utaha ku isi muri rusange uyu mukino ho ukurikiranwa gute nihe hantu ubukomeye cyane ni kimwege mwigiraho ku bindi bihugu urebye hanze rugby n'umukino wateye imbere n'umukino wuzuza ama stade n'umukino urimo uhuriramo ibikorwa byinshi biteza imbere community ndetse n'abantu bose bawurimo turebye rero mu Rwanda ahantu yateye imbere cyane aho dufatira icyitegererezo hari muri Asia cyane cyane muri Nouvelle-Zélande za Australia za Fiji ayo ni amakipe abanyarwanda bafana ariko Europe naho yateye imbere cyane England Scotland France Ireland Wales na hano rugby yateye imbere cyane bafite noneho n'urwego education ya rugby uburyo bazamura impano uteye imbere cyane ku buryo ituma nari nkatwe abanyarwanda biduha ni inspiration aho dufatira kugira ngo natwe dukore ibyo turi gukora tugaruka wenda kuri championnat yo mu Rwanda murimo kwitegura umukino wa finale uzahura na Rio de Fer ikipe ya Thousand Hills ubundi ubu ngubu bihagaze Thousand Hills mu by'ukuri ubu ngubu duhagaze neza muri championnat twayitangiye match ya mbere dutsindwa ariko match zindi zakurikiyeho zose twarazitsinze iyo ndefere tugiye guhura na garikipe yoroshye ni ikipe ifite experience muri championnat ni ikipe ifite abakinnyi benshi bakina muri ekipe nationale ariko Thousand Hills natwe ni ikipe ikomeye turitoza buri munsi twitegura iyi finale kandi iyo ndefere turaziranye uyu mwaka twahuye mu mikino ibiri mu majonjora turabatsinda finali ihora ari finali ariko twiteguye n'ubundi neza gutsinda tukatwara igikombe uyu mwaka championnat yo mu Rwanda noneho ikinwa gute ni ugukina mu groupe mujya mu ma conference bigenda gute dufite urebye nka conference dufite conference y'i Kigali niyo mu majyepfo kuko ariho hari amakipe ya rugupi amakipe y'i Kigali turakina hagati yacu bakazareba iyabaye ya mbere no mu majyepfo gutyo bagakora urutonde noneho amakipe ya mbere n'iya kabiri muri buri conference agahita ajya muri kimwe cya kabiri cyarangira tukajya finale nuko nguko championnat mu Rwanda biteguye ariko tukaba twifuza ko yazajya iba amakipe agahura yose home and away kugira ngo umukino utere imbere kuko ibi ngibi hari ahantu bibangamira mu iterambere nk'ayo makipe yo mu cyaro hari igihe amakipe y'i Kigali afite ubumenyi yabungura ku bahuye nabo bakwigira urumva izo ni imbogamizi hari amakipe amwe abigenderamo kadusoze kundisha abanyarwanda umukino wa rugby ikintu nabwira abanyarwanda muri rusange ndetse n'igihugu cyacu nuko abana babo twebwe abana b'abanyarwanda umukino turawukunze ni umukino mwiza ufite ubakiye ku ndangagaciro ndetse zanahuza n'indangagaciro z'igihugu cyacu nibadushyigikiye dukeneye ko badushyigikira kugira ngo natwe twapresente igihugu cyacu tuzi ko ababyeyi bacu n'igihugu baturi inyuma kandi tuzi ko byose bishoboka
hari ingero nyinshi zigaragaza ko u Rwanda idrapo tuzarizamura kandi tugatwara ibikombe.